Bimana John ndongeye ndagusuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Twishimiye kubana na John nanone muri aka kanya kandi tunishimira abantu bari budukurikire muri iki kiganiro. Rero John mwakunze abenshi bajya mumbaza tese John azagaruka ryari, John nzamubona ryari, ariko nukuri tushimye Imana kuko tumaranye nawe igihe hafi nk'iminsi 3 turi kumwe nawe, kandi twarariye John nukuri twaranezerewe, Imana ishimwe. Rero turagukunda, n'abari butwumve iteka ryose bari kumbaza tese John amakuru ye, nizere yuko nawe baraza kukumva uyu munsi. John muraho Ikiganiro? Turashima Imana. Muri amahoro Ikiganiro? Amahoro tumeze neza. Imana ishimwe cyane. Nifuzaga kuganira nawe nk'iminota 10 cyangwa se 15 John. Ese mbere yuko twaganira abanza ukadusengera Imana kuko nzi yuko ufite impano ivuga butumwa kandi turanezererwa yo watuganisha. Yego, Imana ibahe umugisha, reka tubanze dusuhuza abadukurikiye. Yego. Imana ibahe umugisha, reka dushimire Imana iduhaye uyu mwanya kugira ngo tuganire, dushimire kandi namwe dukurikira umunsi ku munsi. Mu by'ukuri n'umugisha ukomeye, muramutse mudahari ntabwo twaza gutanga ibiganiro aha ngaha. Impamvu dutanga ibiganiro ko abantu babikurikira kandi muraba agaciro, mutanga umwanya wanyu, mutanga ubutunzi bwanyu. Social media muri iyi minsi iri kubaho ibintu byinshi cyane bitandukanye, kuba mushobora gufata umwanya rero mugaza gukurikirana inyigisho, ubuhamya, ubutumwa bwiza bunyura kuri iyi channel. Imana ibamushirika dusenge maze dusaba Imana kubana natwe muri uyu mwanya mwiza. Mana turagushimiye kuri Imana nziza, uri Imana ikomeye kandi uri Imana ihambaye. Bitugiye gukora no kuganira ibikiza imitima, ibikiza ubugingo. Umwuka uradufasha, adusohoze ntabwo twabishobora, ariko adufashe kandi adushoboze. Kandi kino kiganiro tugiye gukora tuzumva ubuhamya bw'uko hari abashujwe n'ibyiringiro mu kiganiro. Dutangiye kugeza ku musozo, umwuka weraganze muri twebwe mu izina rya Yesu. Amen. Turabashimiye kandi tunashima umukozi w'Imana John kubwisengesho duhaye. Rero John ari kintu cyaka kukubaza kandi cyamatsiko kiri kuncanga muri iyi minsi. Ni impamvu ki abavuga butumwa, abahanuzi, abapastori, ababishope bari kugenda basebanya? Ese mu by'ukuri nka uvuga ubutumwa ni umwami umwe bari gukorera cyangwa hari izindi Imana abantu basigaye bakorera ntago bakikorera umwami umwe? Ni iyihe mpamvu? Ya mbere yuko yenda mvuga impamvu numva ntekereza, reka mbanze nsome ijambo riri mu Bafilipi ibice 4. Abafilipi ibice 4 umurongo wa 10 ndageza ku murongo wa 13. Hari ijambo rivuga ngo nishimiye cyane mu mwami wacu kuko nubwo byatinze mwongeye kunzirikana, cyakora mwaranzirikanaga ariko mwaburaga uburyo. Ibyo simbifugiye yuko nakenaga, kuko ndi kose nize kunyurwa n'ibyo mfite, nzi gucishwa bugufi, nzi no kugira ibisaga, naho naba ndi hose nuko naba ndi kose, nigishijwe uburyo bwo kwihanganira byose, ari uguhaga, ari ugusonza, ari ukugira ibisaga cyangwa gukena, inshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Haleluya. Impamvu mbanjira ijambo mu by'ukuri ni ibintu byinshi ariko ndavuga mu bikeye. Icyambere, iyo urebye ibintu biri kuri social media mu by'ukuri biri kuba, wibaza abantu babaye iki, wibaza n'ibiki byateye mu bantu. Muri make ukumva uhagaritse umutima, ariko nawe tukibuka yuko nyine Pawulo yari ngo hazaza ibihe birushya, abantu bashaka kwigaragaza uko batari, bakunda ibinezeza. Ikintu kimwe cyambere mbonamo, abantu barashaka hit, barashaka hit, barashaka kumenyekana. Kandi umuntu ushaka kumenyekana, ikintu cyose yakora kigatuma amenyekana, umushumba yagikora. Ese no mu Mana ari mu byo kuvuga ngo wenda se ndashaka kumenyekana, John arashaka kumenyekana, pastor runaka arashaka kumenyekana, ibyo se muri mwe abavuga butumwa mu byanditswe nabyo birahari? Urumva nyirizina ibintu byose dukora, hari ibyo dukora bitari mu byanditswe. Mu by'ukuri umuntu agashaka niba umuhanzi w'isi uririmba indirimbo za sekira aharanira kumenyekana kubera ko yakoze indirimbo,
wa mukozi w'Imana nawe afite ubundi buryo ashaka kuzamenyekanamo. Mu by'ukuri ko umuntu ashobora kwifata akajya guharabika undi muntu, akajya ku reka mbabwize ukuri, nubwo ibyo yaba agiye kumuvuga byaba ari ukuri, nubwo byaba ari ukuri. Ubundi hari ikintu dukwiye kumenya, dukwiye kumenya ko nubwo uriya mukozi w'Imana yakoze ibibi, yarashwe, reka nkwibutse ko ugiye kumuharabika no kumutaranga uwarashuriya ni uguhiga. Yego, hari ikintu ntabwo nabaye umusirikare ariko nyanganira nabo, buriya niba hari ikintu abasirikare bagira gukavaringana. Iyo umusirikare bamurashe arwanira ko batongera kumurasa ubwa kabiri, akamukavaringa kugira ngo batongera kumurasa. Namenye amakuru buriya ngo niyo umwe muri bapfuye ntibajye basiga umurambo we, ntibasiga umurambo, si umuzimu, kandi bari ku rugamba, arwanira gufata umurambo akajya kuwushyingura mu cyubahiro. Bari kuraswa, bari kwirukanswa, ariko bakarwanira umurambo wa mugenzi wabo, ko arashaka kumushyingura mu cyubahiro nk'umuntu warwaniye igihugu. Nkibaza abarokore biyimeze, abarokore kugira ngo dukavaringane turimo turashyirana hanze. Ukibaza inyungu ziri mu gusabya mugenzi wa, reka mabwe nashaka ibyo buri kuvuga biba ari ukuri. Ntabwo byari bikwiye kujya gushakira hiti mu gusabya mugenzi wawe. Wibuka ko uwo nguwo uri guharabika ejo Satani nawe azakurasa. Rero icyambere ni kimwe, twishakira hiti mu gusabya bagenzi bacu. Imana ishobora kuguha hiti utaharabitse, Imana ishobora kumenyekanisha utashebeze mugenzi wawe, ariko nyine kubera iki abantu baretse gusenga, baretse kuba imbere y'Imana, bari kugwa no gushaka hiti. Nibyo navuze, umuntu ushaka hiti mubyeyi nta kinata iki inzira yose yanyuramo agahitinga yanyuramo. Ikindi cya kabiri, abantu ntibari gushaka kunyurwa n'ubuzima babaye. Pawulo yavuze ngo nize kunyurwa n'ibyo mfite, nize kubaho mfite ibisabo, nize kubaho nkennye, nize kuba hose nuko ndi kose. Aravuga ngo ibyo byose narabye. Ariko mushumba reka tuvuga yenda abakozi b'Imana uyu munsi nibo natwe turibo. Abakozi b'Imana benshi bamwe na bamwe ntibagishaka kubaho mu buzima bariho. Arakureba kumva ashaka kubaho nk'uko ubaye. Nibo abonye iPad nk'iyi ngiyi akibaza impamvu atayifite. Ntasenga Imana ngo imuha iPad, ahubwo akumva hari inzira yanyuramo kugira ngo azabone uburyo ashobora kubeshya ngo Imana iravuze kandi itavuze. Ibintu biri kubaho muri iyi minsi rero biraturuka mu ngaruka zo kutanyurwa n'ubuzima tubayemo, zo kutanyurwa n'abo turibo, tugashaka kuba b'Imana itaratugira. None ngashaka kuba nka Mama Sandrine kandi ntaragera muri urwo rwego. Nkashaka mbeho mu buzima nk'ubwubayeho kandi igihe cyo kubamo kitaragera. Rero ibintu byinshi biri gukorwa, barashaka hiti, barashaka kuba mu buzima igihe cyabo kitaragera. Kandi iyo ushatse gutunga telefone iPhone mu by'ukuri kandi ubizi neza ko utaragerwa ubushobozi, ntunasenga Imana yiguhe, byanga bikunda wakweskoroka, wabeshya ngo Imana iravuze itavuze kugira ngo ubone iPhone, kugira ngo Imana aho yavuze ngo nize kunyurwa, nize kubaho mfite ibisabo, nize kubaho nkennye. Hanyuma niyihe nama ushobora kugira? Inama nagira abagenzi banjye abakozi b'Imana, kandi ndababwira nanjye nibwira. Yego, nimbabwira ibi ngibi reka mbabwire ko nanjye ndimo ndibwira. Inama nabagira nanjye nyigira. Ijambo rya mbere, mureke dusubire ku gicaniro dusenga, tube imbere y'Imana. Iyo umuntu aba imbere y'Imana yumva ijwi ry'Imana. Niyo agiye kujya mu bantu ntavuga iby'abantu, avuga ibye. Iyo utinze mu bantu usagambwa n'amagambo y'abantu, wajya n'imbere y'abantu ugasanga nta bindi bikuvuga, uvuga ibyo wakuye mu bantu. Ariko umuntu wabaye imbere y'Imana ahumvira ijwi ry'Imana. Kuba imbere y'Imana uhakura kwihangana, kwicumenya uko witwara. Inama nabaha rero, mureke tuzabamo, ariko mureke tuve mu bantu twongere twegere Imana, twongere dusanga Imana, twongere dushaka ibihe byo gusenga, twongere dushaka ibihe byo kubana n'Imana. Kabiri, twige kunyurwa n'ubuzima tubaye. Unyurwe n'uko uriwe, unyurwe n'uko wambara, unyurwe n'uko urya, unyurwe n'aho ubaye. Wishaka kuba mu buzima Imana itarakugezamo, igihe nikigera izabugushyiramo. Ariko nushaka kuba mu buzima igihe cyabo kitaragera, uzisanga muri ya makosa. Ikindi mwakabyara bagenzi banjye,
mureke two gushyirana hanze. Niba ubonye mugenzi wawe mwikosa wimushyira hanze, njya ndeba ibintu biba ugasanga umuntu reka hari igihe numva ubwoba, hari igihe numva ubwoba nk'abana dukwiye gusenga n'ibihe bya nyuma, kuko satani yarashuriya, ejo azarasa ngewe, ejo azarasuriya, ntawe atarasa. Birabanga uvuze ko nta cyaha agira abayisimanya, ariko muhite ku mucamanza yambonye amaraso. Bakozi b'Imana, inshuti zanjye, mureke two guharabika. Yaba ibyo uvuga ari ukuri byaba atari ukuri, twishakira hiti mu gusenya abandi, twishakira hiti mu guharabika abandi. Ahubwo mureke turi imbere y'Imana dusenge, kabiri tunyurwe n'ubwo buzima tubayeho, gatatu dutegereze iby'Imana yagambiriye ku buzima bwacu. Ntizabura kutugirira neza, ariko turasabwa kuba maso kugira ngo satani nyine atazadusenya, kandi hari hageze ko asohoza ibyo yatubwiye. Rero Pawulo yashavuga ngo nshobozwa byose na Kristo. Haleluya. Ibi mubwiye nanjye mbwibwira ntabwo twabyishoboza, ariko dufite Imana igidushoboza. Ariko ishoboza umuntu wabyemeye. Yego. Wagira inama umuntu atakugishije inama. Rero tungirinde Imana nk'uko kabyaramwe, turacyafite iki cyo gukora, turi mu bihe bigoye. None se ko bimeze gutya muri 24 25 zameze gutya, 26 zameze gutya. Bakozi ndabasabye mureke dutegereze Imana, mureke dutegereze Imana, dukorere Imana, nihagera izatugirira ineza irenze iyo twebwe dushaka. Imana ishimwe. Turanezerewe kubw'umukozi w'Imana John atubwiye amagambo meza kandi yihumure kandi yubakwa ubugingo bwacu. Mureke kwemezanya, ahubwo mureke twemeza Imana yatugiriye neza, hari aho yadukuye, hari ibyo yadukuyemo, kandi tureke gusebanya kugira ngo Imana yacu ihabwe icyubahiro. Reka rero nanone twiyegereze umukozi w'Imana Pastor Chuma Shongore. Imana imugirire neza kandi gukomera kw'Imana kugaragare kuri uwo mukozi w'Imana. Turamukunda cyane, namwe muramwumva. Pastor Chuma nawe naze atubwire ibyo yumva, impamvu nk'uko umukozi w'Imana John yatubwiye. Pastor Chuma, impamvu abantu basebanya, impamvu abantu basebanya, kubera iki abantu bari gusebanya, kubera iki abakozi b'Imana bari kubona akantu gatoya ku mukozi w'Imana mugenzi wabo bakamugira igitaramo kugira ngo bo bemerwe? Niyihe mpamvu? Ese nabashije John ngo mbese hari izindi Imana tusigaye dukorera, ntabwo tukikorera umwami umwe? Niyihe mpamvu ubona? Murakoze cyane. Ijambo ry'Imana riravuga ngo witandukanya n'abandi abashaka inyungu ze ku giti cye. Mu gihe rero Yesu yaravuze ngo nidukundana nibwo abantu bazamenya ko turi abigishwa be. Ikintu mbibonamo impamvu abantu basebyana ni ukubura urukundo. Urukundo ntirusebya, urukundo ntirugambanira, urukundo ntirwica, urukundo nta kibi kirurimo. Nge mbona rero ari ikintu cyo kubura urukundo muri bo, kuko dukundanye nk'uko Yesu yadusigiye urukundo byaba byiza. Kuko ngewe nkunda mama wanjye, mama Sandrine, nkunda mwene data hano Mugabutumwa John, ntabwo najya kumusebya, kuko numva ko nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga ko ukiri aho ngaho ubwo numvise ikintu umukozi w'Imana ni kuvango yatwigishije. Aravuga ngo amaboko yagukomeye amashyi avuga ngo mama Sandrine ndagukunda, ngo niyo nanone agukubita urushi. Ese kutubwiye ku kintu cy'urukundo, none ajya kugusebya atarigeza gukunda, ajya kugukubita urushi atarigeza gukomera amaboko? Nyiri aho ngaho mu by'ukuri yavuze ikintu cy'ukuri. Hari ukuntu amashyi agukomera kubera ko hari inyungu bagukurikiyeho. Iyo umuntu hari ikintu agushakaho, agerageza kugaragaza uburyo bwo kwishimira, bwo kugaragaza ko akwishimiye. Ariko cya kintu iyo amaze kukibona, kenshi nk'uko umuvugabutumwa yabivuze, hari abantu baza mu rusengero bafite ibyifuzo runaka, ugasanga aciye bugufi, ugasanga arakoma amashyi, ibintu byose arabikora, ariko yamara kubona cya kintu yashakaga, ahubwo kugira ngo ashime akagenda asebya,
akagenda asebya umubyeyi wacu nk'urugero. Hari abantu baje hano barabasengera, hari abantu baje batabyara babona urubyaro, abantu baje batagira akazi babona akazi, kuko baje hari ibintu bakeneye, baca bugufi bakoma amashyi, ariko bamaze kubona bya bintu, aho kugira ngo bagende bamuvuga neza, ahubwo bagenda bamusebya. Numva rero ari cyo kintu kibitera. Ashobora kuyakoma ariko mu mutima we hari ibindi bintu agambiriye. Imana iguhe umugisha, turanezerewe cyane. Bivuga ngo tusabira abashumba, abavuga butumwa, abahanuzi n'abakozi b'Imana bose, yaba baririmbyi muri rusange. Inama ngewe natanga nk'umubyeyi, nanjye ndi umushumba, inama natanga rero ni iyi ngiyi. Bashumba bagenzi banje, Imana ibaha imbaraga cyane cyane, kuko muri iyi minsi Satani yarateye kandi atera mu biyita abakozi b'Imana. Nge rero natangaga inama ku bakirisitu cyangwa ku bakozi b'Imana, nimba ushaka kuva mu itorero, va mu itorero neza. Kuko nimba warigeze kuhaba ukahaba umwaka, ukahaba imyaka 2, sikutahabonye ibyiza. Ahubwo nimba igihe cyawe kigeze cyo gusohoka, sohoka neza, we kugendana abandi kugira ngo wowe ukundwe. Bashumba namwe mbasabira Imana ibaha imbaraga zo gukomera, kuko abantu mu itorero mu gihe nk'iki ngiki niko bimeze. Ariko ndabasabira kugira ngo mukomere kandi munakomeza abo muyobora, kugira ngo Imana ibahe umugisha. Twishimiye umukozi w'Imana John, twishimiye namwe muri butwumve. Icy'ingenzi ni ugukora sabone, hanyuma ukakora comment, hanyuma izina ry'Imana rikahabwa icyubahiro. Washaka no kutuvugisha, nimero za telefone zacu ziri aho ngaho. Washaka kuvugisha umukozi w'Imana John, kuko abenshi bajya bansaba nimero ziwe, reka umukozi w'Imana avuge nimero ziwe. Kari umukozi w'Imana John. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Ntacyo reka nzivuye ko umubyeyi abivuze, ariko nubundi abazajya bazishaka mujye mubwira azajya zibarazifite. Ariko ni 0788 yego 666 yego 64 19. Imana iguhe umugisha kandi Imana itugire neza. Nanone twatangiye dusenga, reka nanone wongere dusengere. Turagukunda. Murakoze cyane, nanjye ndabakunda. Imana turagushimiye kuri byose tuvuze, tubivuze kugira ngo turebe ese hakorwa iki muri bino bihe bya nyuma. Izina ry'Imana riri gutukwa kandi biturutse muri twebwe twagakwiye kuyihesha icyubahiro. Dusanze nta muhanga mu by'uru rugendo, ahubwo turasabye ngo twungure ubwenge, kandi ibyo tuvuze ni bikeya, utwigisha ibirenze ibyo tuvuze, ko twasanze yuko byose tubishobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Ushoboza abakristo, abashumba, abakozi b'Imana mu ngeri zitandukanye, tuba bazamura icyubahiro cyawe, tuba baguhesha icyubahiro, ntituba tukisha izina ryawe, maze icyo wagambiriye gisoze kuri twebwe.